inkuru yabo iratangaje cyane. Uyu ni umusore Gael yarozwe na nyina umubyara, none urukundo rwe rwajemo ibibazo bikomeye cyane. Ubu umukobwa Alice bakundana ari mu bigeragezo bitoroshye. Yamubonye arya ibipapuro, agahinda karamwica, yibuka ibihe byiza bacanyemo, bimutera gushavura cyane. Nubwo ibi byose biri kuba kuri Gael, ntabwo azi uwo murozi uwo ari we. Iri ni ibanga ribitswe na nyina wa Alice, nyamara niwe muntu wa mbere ushyigikiye ko urukundo rwabo rukomeza kugeza kuri uyu munota. Nimureke dushyigikire urukundo rwabo maze twirebere inkuru yabo, kuko ni inkuru itangaje. Urukundo rwabo rwaciye mu bigeragezo bikomeye. I can do everything for you, everything for you, for you, for you. Ndinda kwigunga, ntagumana icyizere, tugafatanya inzira y'ukuri n'ubugingo. Ndabona wibereye mu yindi si, nta nubwo ukinyitayeho. Gusa uko ibihe byaba bimeze kose sinzagutererana. Ndinda kwigunga, ntagumana icyizere, tugafatanya inzira y'ukuri n'ubugingo. Ubura amaso ndebe gake mu bihe bitandukanye, mu byiza cyangwa se ibibi. Ndagusezeranya ko ntazagutererana, bitandukanye cyangwa se ibibi. Ndagusezeranya ko ntazagutererana. Wa musazi koko aracyari anacakira iki ku mukobwa? Uyu uramubonye mu isantere? Umva Alice arambona Alice rwose, n'uriya musazi bakomeza gukururana. Ni ibiki koko? Oya, ndahangana na Alice pe. Pari, ese wavuze gakeya. Uzi ko yambesire ngo na Alice akiri gukururana na wa musazi. Vuga gakeya twabonye. Tugenda nawe. Genda. Umva nkubwire. Fred yagusuye. Yicaye hariya umva ukuntu uri kwitotomba. Nahamaze genda. Alice arambona. Ariko se papa reka mande mbaze ikibazo kimwe. Uzahora mu matiku nkanga yo kujana ryari? Umuntu w'umugabo nta gushaka kubagareka mbane ndebe umushyitsi, namara kugenda ndabisoza. Ndavuze ngo genda. Muno nyine tumwakire, namara kugenda turabikosora.
Emba mbona ntazi ibyawe ari. Yambesire koko y'umusazi arisi koko aramushakaho ikiriya mu yamukuraho iki. Ari ibiti nziza we mvuye hariya mu isoko umwana warananutse ujya warananutse ubwo kandi wabona ari wa muhungu w'umusazi wagerageje kuko umwana yanjye nzakubwiza iki wazikuye muri ya musore w'umusazi nyuze hariya iwanyu wa muhungu ngo ninde harya wandi ugize uko kureba uparitse mu modoka ngo ni Fred ari hariya yaje kukureba wakikuye muri muhungu w'umusazi hanyuma ukikundira uriya muhungu koko uzira amahirwe ufite abantu bayafite mva ntabwo uriya muhungu ari umusazi ahubwo afite ikibazo cyo mu mutwe ni umusazi nta nubwo ateze no gukira noneho kugira wumve ko ugomba no kumwikura mu Burundi wakifatira uriya muhungu ufite amafaranga uzi kuriya ni ikirombe kigendera reka nitahire dore natinze no mu isoko harananutse mwana yanjye urambabaza ari umeze neza umeze neza none se ntabwo mwari mwavuganye twavuganye ahubwo nuko numvishe phone ye niba ari network numvishe imeze nk'itariho itamukuza kumutegereza Buriya ushobora gusanga yahuye n'akabazo ariko arisi umukobwa wanjye yagira gahunda rwose mu minota mike ushobora kumubona ntugire ikibazo nta kibazo buriya rero kandi se ni nakazima cyane nyine n'abagore b'inshuti zanjye bari ba Juliana bajya bavuga ati ni wowe wenyine rwose ubona mu mudugudu ufite umukobwa muzima ubona atari umukobwa wa viziyo kubera ubwitonzi ahubwo se ntabwo uzapfa vuba waje se ariko watinze naciye mu isoko hari utuntu nari nabuze niyo mpamvu ngaho ujyana ku gafuka mu nzu ubundi uze uganirize umushyitsi naho ubundi se iyo za Kigali Muraho kimeze sawa nta kibazo biragenda hano si imvura iragwa natwe ubuhinzi burarimbanyije muri iyi minsi maze iminsi turi gutabira muri kweza nta kibazo ahubwo se waza kuguha igihaza ugashyiramo mu rugo ura ntibigore nta kibazo waza uze kumukurira amateke ariko nawe papa Lisa nawe da byangwa se umusore nk'uyu nguyu yagira yikoreye ibintu by'imifuka turamutse afite imodoka turamutwaza tumushyire mu modoka nisi gutarire kumfata kuri telefone kandi ari ubizi ko ndi buze telefone yagize ikibazo niyo mpamvu itaririho kandi rwose mbabarira ndabizi ko dufitanye gahunda ariko ndumva nameze neza ubaye iki ujyane kwa muganga nta kibazo biraza gushira umva umeze neza nta kibazo ntabwo meze neza ureke gahunda tuyisubike ndaza kumera neza nyuma nta kibazo sawa ntabwo nduze kuza kumvugisha mbwira uko bimeze urishuka ko nta kibazo ntabwo ushaka kumujyana kwa muganga nta kibazo abwira bamuzehe baze mbasezere nta kibazo ubwo uraza kumvugisha ndaguhamagara
umva ari sarambona isarambona kose mugabo wazajya ucisha makeya koko ahubwo mumpamagarira Lisa namareka nkubwire papari mbere yo kumuhamagara gutyo ntago buri kurera ahubwo umwana uzamuhahamura ndavuze ngo mpamagarira Lisa karamema nawe utabesko ndaje wazajya ucisha make koko karame papa niko ari karame kuki wanze kujyana na Fred ntabwo nabyanze namusobanuriye ko ntari imeze neza hanyuma kuki wagiye ugatinda mu isoko ntabwo byari bimeze neza ari ibintu nari ndi gushaka ariko urashaka kungira umusazi oya ntabwo nakubujije uriya musore uriya musazi wirirwa yirukanka mu santere ataranasara ntabwo njye namukubujije ndakubaza uzi ko amahirwe dufite y'uriya musore uvuye hano muri uyu mudugudu wose hari umusore wari wabona uzamo nkabo komeza kwirukanka kuri iriya mbwa cy'umusazi mayibobo ndakubaza Mose papa ninde wakubwiye kuri ya mungu ngiye mwirukankaho urashaka kungira umusazi wongera umusazi mbese oya reka nkubwire papari niwo mwoshye ndekera umwana reka nkubwire papari kubita gihewe washatse winyikira ndeba jewe ko nagushatse uri umukene hari wa muntu w'amata uri umushaka kuzakirira ku mwana wanjye ukubakirwa ibipangu hejuru y'umwana wanjye ubaha amahitamo y'umwana niba akunda uwo musazi w'umureke cyangwa umureke niba n'uwo munyamujya mukunda ariko ubaha amahitamo y'umwana niwo mwoshye maze kubona yuko nta kindi kintu uri kumutoza ariko arisa ko yubaha ko ari umwana mwiza umusizi uburana nta mahirwe nkeneye yo kuva muri iyi nzu niba utarayiyubakira umugabo yiteze ku mwana wanjye papa reka nkubwire niba ari nawe mwoshye niwongera kumubitira umwana umudugudu azageraho kandi igenda akakwambura Alice. Niba iki se kuri guseka? Alice. Azeri bite? Arone ukuntu kwa kanyirishijeho hariya kigendesha gutya. Nesa. Ukundeba ukumfite ibibazo. Ndi mu bibazo. Asiyoze niryari bitazaho. Papa wanjye ntabwo agushaka. Irirwa kuntukira, irirwa ntuka kuntukira. Nashaka no kuzongera kukubona ukandagiza ikirenge mu rugo iwe. Sinzi icyo nakora, ubu maze kundenga. Unisi Alice. Pora nzizi. Papa wanjye akunda abasore b'abakire. Akunda abasore b'abakire ngo arashaka umukwe w'umukire. Ubungubu byarandenze, nabuze icyo nkora, ntashaka no kongera kubona ukandagiza ikirenge mu rugo. None se Alice, papa wawe ndamwubaha, ariko papa wawe ntabwo areba ejo hazaza, ntabwo azi ejo hazaza hanyu. Papa wawe areba iby'uyu munsi, nanjye umunsi ku munsi ndimo ndakora cyane kugira ngo ejo hazaza hanjye habe heza. Alice, wamboriye ukamiye umunsi ku munsi ko nkora naryama unajya nsinzira kugira ngo basi nanjye igihe kimwe nzabe ndi kumwe nawe wampaye igihe gito. Nasigaye uragira ngo umfashe iki koko? Alice, kwezi n'inyenyeri birandeba,
imvura iguye iranyagira kandi iyo izuba rivuye rirandasira. Ese urumva ari njye amahirwe atazazaho? Ariya mazu ureba nanjye nzayatunga, ziriya modoka ureba nzazigutwaramo. Alice, babariramo igihe gitoya, babariramo igihe gito. none sigaye nagufasha iki? Ngaho nawe mbwira. ndinda kwigunga ntagumana icyizere tugafatanya inzira y'ukuri n'ubugingo ubura amaso ndebe gake mu bihe bitandukanye mu byiza cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko ntazagutererana bitandukanye cyangwa se ibibi ndagusezeranya ko niko makuru Ni meza. kuri kubyibuha cyane, kuri kubyibuha cyane. Aye? Nta mahoro ariko. Natwe biragenda. Ese mumeze gute? Nta kibazo, natwe baraho mu rugo nta kibazo. Hanyuma se icyo ushaka kumbwira? Ndashaka kukubwira. Papa ari. Uzi Kalisa twite? Okay, simbizi neza. Ariko nyine nashakaga kubikubaza. Alice. Alice aratwite? Simbizi neza. Mubaze wumve. Oya wumva. Niwe wabikubwiye cyangwa ni? Ntago bishoboka ko Alice yaba yaratwaye inda y'uriya musazi. Ntago nabyemera rwose. Ni nayo mpamvu Alice avuga ngo azamuvuza. Reka nze nkwereke icyo ngiye gukora.
mbona ari wowe mukobwa muto urutabo muhuje inyito unkundiye sinaba gito ukunde mu gihe nk'iki cyagahe gato uriho nk'umwuka mpumeka mubereye ubwuga mutareka ndinda kwigunga nkagumana icyizere tugafatanya inzira y'ukuri